tumaze iminsi tubona dutangaza abantu basaga 800 ndetse tugeze no kugera kuri 900 basaga bagaragayeho ubwandu bushya ku munsi. Icyo ni ikimenyetso cyerekana ko ubwandu bwa COVID-19 bwafashe indi ntera muri iyi minsi 45 ishize. Ikindi nuko byatugaragariye ko harimo na benshi baza noneho bafite navuga basa n'abarembye cyangwa se banarembye. Ibyo twabiboneye uko twagendaga twakira abarwayi mu mavuriro afite umwihariko wo kuvura abafite COVID-19. Twari dufite ibitaro bya Nyarugenge twakiramo abarwayi, ariko n'andi masite mu mujyi wa Kigali twari twarafunze mu kwezi kwa kabiri, twongeye kugenda tuyafungura imwe ku yindi kubera ko twakiraga abarwayi bakeneye kwitabwaho mu buryo budasanzwe. Ikindi nuko n'impfu abantu bishwe na COVID imibare yagiye izamuka. Mwarabibonye hari iminsi twagize abasaga 20 bapfuye ku munsi. Ibyo bikaba bifite aho bihuriye n'ubukana bwa COVID cyangwa se ubwoko bwa COVID-19, virus ya COVID-19 twakunze kujya tubisobanura ko yihinduranya. Ubwoko bwihinduranyije ubu ngubu kandi bugaragara mu gihugu muri no minsi mike ishize, ubwoko twita Delta variant. Busanga n'ubundi bwoko buhari. Ibyo byose cyane cyane ubwa Delta variant bufite umwihariko mu kwandura vuba cyane ndetse no gutuma uwanduye aremba. Ikindi nuko umuntu yavuga ko ingamba zari zarafashwe zitabashije guhindura imibare mu buryo bufatika nk'uko twabyifuzaga, ariko nubwo byatumye wenda ibintu bitazamba kurushaho. Kuko iyo urebye ishusho y'igihugu muri rusange, nari mvuze uturere 11 twagaragayeho ukwiyongera cyane, ariko iyo urebye ishusho muri rusange y'igihugu, ibi byumweru 3 bishize muri rusange imibare ntabwo itumbagira nk'uko wenda ubona mu dukomeje kubona abantu batugana bazahajwe n'iki cyorezo cya COVID-19, kandi ikigaragara ni uko bari kwandurira ahantu hafunganye, haba mu mazu yabo cyangwa se muri ofisi. Turakangurira abanyarwanda bose kwambara agapfukamunwa neza kandi bakingure amadirishya kugira ngo habashe gucamo umwuka mwiza. Niyo waba warakingiwe nawe izi ngamba zirakureba. Dukumbuye guhurira mu masitade turi benshi. Ibyo byose ntabwo byagerwaho mu gihe imibare y'icyorezo cya COVID-19 ikomeje kwiyongera. Turabashishikariza babanduye bamwe batabizi, iyo bagumye mu mirimo isanzwe bagenda bava aho batuye, bafite uko bakwanduza bagenzi babo bahuye nabo. Ikindi biza kudufasha cyangwa ikindi cyemezo kiza kujyana ni cyafashwe mu gushyira mu bikorwa guma mu rugo, nuko turaza gusuzuma by'umwihariko mu mujyi wa Kigali ndetse no mu tundi turere twavuga ko dufite ubwandu bwiyongereye cyane. Turaza gusuzuma abantu mu kagari aho batuye. Turabasanga mu kagari, nibura dushyire ahantu 2 muri buri kagari abantu bazajya kwisuzumishirizamo COVID-19 kugira ngo bamenye uko bahagaze. Ikindi kizakorwa muri uko gusuzuma nuko tuzabona afite ibimenyetso, aranduye, afite ibimenyetso bigaragara ko ashobora kuremba igihe icyo ari cyo cyose. Uwo muntu tuzamuha imiti. Hari imiti tuzi igabanya navuga ubukana bw'iyi virus kugira ngo dutangire no kumukurikirana hafi.
ndi umwe mu bantu banduye COVID-19. COVID nabagaho nk'umuntu yisuzugura, nambaraga agapfukamunwa nkaregeza, sinamenye aho nayanduriye. Byabaye ibintu bikomeye cyane kuko yarandembeje, ndarwara ndaremba, byageze naho banyasipira hano umuhogo murahabona. Ahangaha bandishizemo umupira mu mwuka. Ni ukuri je sinigeze menya uwanyanduje uwo ari we. Ikindi nababwira ni ukwirinda kujya cyane aho abantu benshi bateraniye, ukabafata nk'aho umuntu wese yakwanduza COVID. Nitwa Munezero Aline, ndi umukinnyi wa filime. Ejo n'ejo nshobora mu bihangano bitandukanye, ariko iyi turanishinga aka kanya ni ukubakangurira gukora amazi meza n'isabune kugira ngo turwanye icyorezo cya coronavirus. Mu gihe kiri imbere twese turi bazima, twongere dusubire mu kazi kacu kuko twashyize hamwe tukarwanya iki cyorezo. Ubu ngiye gukaraba n'amazi meza ndetse n'isabune iruhande rwanjye. Wo kubanduza. Ikindi kongera kwibutsa ko iyi ndwara yandurira no mu mwuka. Hari ibintu twakunze kuvuga, abantu bakwiriye kwirinda ikintu cyatuma baba ahantu ari benshi bacucitse kandi hatari n'umwuka uhagije winjira mu cyumba unasohoka. Abantu babizirikane kuko ubushakashatsi bwarabyerekanye ko ibyo bintu byongera ibyago byo kwandura indwara ya COVID-19. Twumva rero izi ngamba zafashwe ziza kudufasha cyane cyane nk'iyi ngamba ya guma mu rugo, nk'uko twagiye tunabibona mu gihe cyose twabikoze. Mu minsi 10 tuzongera dusuzume muri turiya tugari twavuze no mu tundi turere, turebe ishusho y'ubwanduka imeze. Ishusho y'ubwanduka imeze kugira ngo tumenye icyo twamarira abantu kurushaho. Tuzajya tunabaza umuntu ese yarakingiwe, ese akora iki, bitume twitegura neza kurushaho. Ukora mu nzego z'ubuzima? Uri urubyiruko? Uri umuhinzi? Uri umucuruzi? Uri umunyamakuru? Uri umushoferi? Uri umwogoshi? Uri umuhanzi? Uri umumotari? Ukora amasuku nkanjye? Ukora mu nzego z'ibanze? Uri umubyeyi? Uri umunyarwenya? Uri umurezi? Uri umufana wa Kimatrop? Uri umukozi muri banki? Uri umufundi? Uri umusiporutifu? Uri umukanisi? Waba uri umukinnyi wa filime? Ukora mu nzego z'umutekano? Uri umuganga? Ukunda umupira w'amaguru? Ambara neza agapfukamunwa. Nitwa Irambona Eric, ni umukinnyi w'umupira w'amaguru. Bafana, murumva mudakumbuye kubona stade yuzuye, nimuze dukurikiza amabwiriza, dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kugira dukomeze turwanye icyorezo cya coronavirus. Ubu dufite amazi meza n'isabune, ngiye gukaraba intoki. Gukaraba neza mu biganza hagati y'intoki kugira umwanda ushiremo, ugakaraba neza kugira ngo twirinde kino cyorezo. Iyo ukarabye neza uba wirinze iki cyorezo cya coronavirus. Bakunzi ba Ruhago, ubuzima bwiza niyo tike izongera kutwinjiza muri stade tukishimira Ruhago. Noneho iya gatatu yafashwe hashyirwamo iminsi igera kuri 2. Icyemezo cyafashwe ku munsi w'ejo kuwa gatatu, kizashyirwa mu bikorwa kuwa gatandatu. Hari iminsi rero hari ubwinyagamburiro kuwa kane, kuwa gatanu. Ibyo rero byose biba bituma nubwo bwose haba ari ikibazo gikomeye cyane, ariko n'abaturage nabo bitewe n'itangazamakuru ryo mu mwatugaragarije bidufasha gutegura abaturage. Icya kabiri mu byagaragaye mu masomo yavuye muri za lockdown zabaye, hagiye hagaragara abaturage bava mu mujyi wa Kigali basubira mu byaro,
kuko babaga basuzumye bagasanga wenda atazi igihe bizamara kandi wenda abona ubuzima bwo mu mujyi bumugoye ko abaho uko yavuye mu rugo agiye mu kazi akumva yajya mu cyaro iwabo kugira ngo ategererezeyo byaratumaga n'abantu bagenda ingendo bakagenda n'amaguru byabaga bigoye ubwo rero nabyo byatekerejweho kugira ngo nk'uwaje mu mujyi wa Kigali aje kwivuza cyangwa nk'uwari uri mu rugendo rusanzwe aje gusura umuntu yumva ashaka gusubira iwabo abe yabona umwanya wo gutaha niyo mpamvu iyo minsi iba yatanzwe ikindi ni uko abaturage bagize ubwoba icyo gihe bw'uko bazabaho muri iyo minsi byatumye gutekereza uko yabafasha byarageragejwe birakorwa hari amakosa yagaragayemo mu guha abantu ibiryo ubu rero twabonye umwanya wo kubitekerezaho n'ubu ngubu amatsinda abikoraho arimo kubikoraho ku buryo abantu bafite ikibazo cy'imibereho cyo kubona icyo barya bari mu mujyi wa Kigali ndetse no mu mijyi yindi yafashwemo guma mu rugo ariyo Rubavu Musanze za Nyagatare za Rwamagana n'ahandi bareba uburyo nabo abaturage batishoboye kandi bafite ubushobozi bukeya bashobora kuba bafashwa muri icyo gihe cy'iminsi 10 nyuma ubuzima bugakomeza muri ubwo buryo rero ibitekerezwa hanini ni leta ifasha abaturage bayo batishoboye ariko twanashishikarije n'uturere gukora inama n'abafatanyabikorwa bandi barimo amadini n'amatorero imiryango itegamiye kuri leta abikorera kuba nabo mu bushobozi baba bafite bwo gufasha nabo bashobora kunganirana na leta kugira ngo bafashe abaturage kuko ntabwo ari ikibazo kireba umuntu umwe ku giti cye n'ikibazo cy'igihugu muri rusange tuba dusangiye kandi bose bari mu bafatanyabikorwa ikindi ni uko mu muco wa Kinyarwanda niba ngewe uwo duturanye adafite ubushobozi kandi ngiye mufite muri icyo gihe kumufasha nabyo ni umuco wa Kinyarwanda turasaba abantu bari mu mujyi nabo nyine ufite ubafasha aramufasha uko ashoboye ariko leta nayo ifite inshingano ku baturage bayo kuburyo nta muturage wakwicwa n'inzara kubera ko dufite ikibazo cya COVID-19 hazageragezwa gutanga rero ibiryo ku miryango yabazwe igera hafi ku bihumbi abaturage bagera hafi ku bihumbi 211 ibyo ni ibihumbi hanyuma ku buryo muri iyo miryango bazatanga bakurikije umubare w'abantu umuntu afite mu muryango we ari ufite umuntu abantu 2 batatu kugeza kuri 5 6 ndetse n'ufite abarenga 6 ubwo ibyo bibarwa ubundi bibarwa hakurikijwe ibyo umuntu yakenera nk'intungamubiri ku munsi ngira ngo hari abantu baba bafite ubuzobere mu gutanga ibiryo ku bantu iyo bikenewe nka za HCR n'ahandi imibare bakoresha ubundi ni abantu baheraho bareba noneho n'ibikenewe ku buryo bw'abaganga baba basobanuye ku muturage ngira ngo muri rusange nibyo bizakorwa kandi turasaba ko abaturage bumva ko abo bose bireba badafite ubushobozi bazafashwa tukaba dusaba inzego z'ibanze gufasha muri iyi gahunda ari inzego z'ibanze zo mu masibo mu tugari mu mirenge mu turere hirya no hino ndetse no muri twa turere two hirya tutafashwaho ibyemezo hari abaturage bari muri home based care abaturage bano bafite abantu barwaye mu miryango yabo badashobora kubona uko bajya guhaha cyangwa se kujya gukora amafaranga naho abaturage umuryango nyarwanda ndetse n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bafite inshingano yo gufasha abo baturage kandi bakabikora mu buryo nyabwo kandi bakabikora mu buryo bw'inyungu rusange mu nyungu z'abaturage umva muri rusange nicyo kizakorwa hazanarebwa n'abaturage bafite abana batoya bari muri icyo cyiciro ku buryo abana batoya bashobora kuba babona n'izindi ntungamubiri ziyongera
kuri bya biryo bindi biba byatanzwe. Icyatekerejwe ni ibigori, ifu y'ibigori nziza, ibishyimbo hamwe n'umuceri, kazajya bitangwa mu buryo bukurikije ibipimo bijyanye n'umubare w'abantu umuntu afite muri uwo muryango. Murakoze. Murakoze. Nk'uko byatangajwe mu ngamba ziriho zaguma mu rugo mu turere twavuzwe, hari umwihariko w'uko ibikorwa by'ubucuruzi bifunze. Ibikorwa by'ubucuruzi birafunze keretse abacuruza ibiribwa, ni ukuvuga abantu bari mu masoko, abacuruza muri farumasi, abacuruza ibikomoka kuri peteroli n'ibindi bikoresho by'ibanze bikenerwa mu rugo byemejwe. Ariko nabo bakora, turasaba kugira ngo bakora 30% by'abakozi bose. Ingamba twafashe mu byumweru 3 bishize byadufashije gutuma umubare w'abandura icyorezo cya COVID udatumbagira. Nk'uko Minisitiri w'Ubuzima yabivuze, twabashije guma ku murongo udatumbagira, ariko none icyo dukeneye ni ukugira ngo umubare w'abandura umanuke burundu. Abo bose rero bazakora ibikorwa by'ubucuruzi by'ibanze bazabikora kugeza saa 11 z'umugoroba, akarwo bafunga ibikorwa byabo. Hakaba kandi hari umwihariko w'inganda zimwe na zimwe zakomeza gukora. Ntabwo ari inganda zose, nta nubwo ari inganda zose mu bikoresho by'ibanze, ahubwo ni inganda zabyemerewe na minisiteri, bazajya bakora ubusabe, hanyuma dusuzume dukurikije ibikenewe, kuko ikigamijwe ni ukugira ngo tugabanye urujya n'uruza, ariko nanone habayeho no kwitwararika kugira ngo inganda zikora nk'ibitunganya ku biribwa, inganda zikora ibintu byangirika vuba, inganda zikora ibintu byo kwa muganga, inganda nkeya mu bikora ibikoresho by'ubwubatsi zibashe kuba zakomeza gukora. Ntabwo zizatonda kuri polisi, zandika zisaba ubusabe kuri minisiteri ku murongo wa email no kuri telefone tuza gutanga mu itangazo, kugira ngo bashe kwakirwa, gusuzumwa no kwemezwa. Nkaba kandi numva nashishikariza abikorera muri igihe turimo cyaguma mu rugo gutangira gutekereza ku bundi buryo bwo gukora ubucuruzi. Icyo nshaka kuvuga ngaha ni umwihariko wo kuzongera kuri ubucuruzi bwabo buryo babukora mu buryo bushoboka bwose, ahari hanze, ahantu harangaye, ahantu ku materasi, ahantu hafunguye hari umuyaga, kubera ko byakomeje kugaragara ko restaurant ifite abantu bicara hanze ku ibaraza, cafe cyangwa se pub ifite ahantu bicara hanze hari umuyaga hadafungiranye, amasoko afungiranye agira ubwandu bwinshi kurusha amasoko ubona ko batandaza ku mameza hari umuyaga, ndetse naho bagomba gukora begeranye cyane nko mu masalon de coiffure cyangwa se ahandi, bagatanga itegeko uburyo bazajya bakora amadirishya arangaye, ndetse byaba na ngombwa bagatekereza uburyo bakora n'amahema bakoreramo hanze, ariko ibyo byose bikarebwa mu cyerekezo cyo kugira ngo ubucuruzi bwe buzakomeze, kubera ko iki cyorezo turacyari kumwe nacyo, ariko ibikorwa by'ubucuruzi bigomba gukomeza ku buryo tuzatwarangirije guma mu rugo, buri wese azatangiye gutekereza ni gute nafungura ubucuruzi bwanjye mu buryo buzabasha gukumira kurushaho icyorezo cya COVID. Numva ndetse cy'ingenzi nabagezaho mu bijyanye n'ibyemezo. Murakoze cyane. Nagira mvuge yuko polisi yiteguye mu buryo bwose bushoboka bwaba ubw'abantu, ibikoresho ndetse n'ikoranabuhanga kugira ngo izi ngamba zafashe zubahirize, cyane cyane kubera ko atari nabwo bwa mbere. Tumaze umwaka n'amezi 4 duhanganye n'iki cyorezo. Gahunda rero yagwa mu rugo nago mu karere ntabwo ari nshya kuri polisi. Tukaba rero tugira ngo tuvuge yuko n'abanyarwanda ntabwo ari nshya kuri bo, ahubwo icyo basabwa nuko bagomba kubahiriza amabwiriza mu rwego rwo kwirinda kino cyorezo. Amabwiriza ari yose aba yasohotse.
icya kabiri ni uko kutubahiriza amabwiriza bigira ingaruka. Icyo ni cyo bakwiye kumenya. Urugero, guma mu rugo haba hari icyayiteye, guma mu karere hari icyayiteye, ariko byose ibyo tubona nk'uko inzego z'ubuzima zibivuga nuko bituruka ko abantu batirinze. Mu byumweru 2 bishize hafashe amabwiriza yihariye mu mujyi wa Kigali n'uturere 8 yari yihariye kuko tugomba kwitwara, ndetse n'utundi turere 19 n'uburyo tugomba kwitwara. Twari nyuma y'ibyumweru 2 hafashe izindi ngamba zireba utwo turere 11 cyangwa se umujyi wa Kigali n'uturere 8, bivuze ko ibintu bitaba byaragenze nk'uko bikwiye kugenda. Abaturage ntabwo baba bitwaye uko bakwiye kugenda. Byumvikane rero yuko abantu bagomba gukurikiza amabwiriza. Abari guma mu rugo bakumva ko ari guma mu rugo, abari guma mu karere bakumva ko ari guma mu karere. Polisi yiteguye ku buryo bwose kandi gukomeza gutanga serivisi. nabo imibare yabo irimo gutumbagira umunsi ku wundi. Ubushakashatsi kandi buragaragaza ko abenshi ari abandurira ahantu hafunganye. Ndakuburira rero, ahantu hafunganye niba ugize impamvu zituma uhajya wihatinda. Igihe kandi uri mu biro, uri mu nzu, ibuka gufungura amadirishya, ahantu hose umwuka uturuka hareke umwuka winjire. Niba uri mu modoka wifunga ibirahure, byakomeye. Ahantu hafundanye tuhirinde rwose kandi tugerageze hagere akuka. Ku bijyanye no kwirinda COVID-19 sindohoka. Ariko twaje kugenzura dusanga ntabwo ariko bimeze. Ubu rero mu gihe abantu bahawe igihe cyo kugira ngo bitegure, turabizi neza ko abantu barimo guhimba impamvu. Guma mu rugo aho bireba ku itariki 17 njya kugera itariki 26 z'uku kwezi, ubu burimo aratekereza uburyo ashobora kuzasaba uruhushya cyangwa ashobora kuzasohoka, uzarambirwa mu rugo cyangwa uzarambirwa mu karere. Ibyo rero bazi ko polisi nayo ibizi, ibitekereza, inabyitegura n'uburyo nuko bizagenda. Turagira ngo tubwire abantu uburyo basaba impushya, twongere tubibutse kubera ko basanzwe babizi. Ushaka gushyingura yerekana icyemezo cy'uwapfuye cyangwa se certificat de décès, akanyura mu muhanda akareka polisi ndetse n'abo bajyanye, ariko birumvikana ko uwayihimba byamugiraho ingaruka zikomeye. Icya kabiri, ushaka kujya kwa muganga afite rendez-vous cyangwa se afite gahunda na muganga bamwandikiye ko azagaruka kwa muganga igihe iki n'iki, aragenda akerekana iyo rendez-vous, abapolisi bakamureka akagenda. Ushaka kujya mu mirimo y'ubuhinzi n'ubworozi anyura muri Minagiri, ntabwo atonde urutonde ntabwo aza ngo atonde kuri polisi nk'uko tujya tubibona, nubwo tubivuga n'inzego zishinzwe ndetse tukabibabwira. Abantu bakwiye kumva uburyo izi mpushya zisabwa. Akajya kuri Minagiri bakamusaba ibyangombwa akabyerekana cyangwa akavuga impamvu, minisiteri bireba ikohereza polisi urwo rutonde, abantu bagahabwa, polisi ikarusuzuma, abantu bagahabwa impushya. Ushaka kujya mu bikorwa by'ubucuruzi asaba uruhushya binyuze muri Minicom, muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda, ntabwo aza gutonda kuri polisi ngo abahurira ari benshi, murabizi ko binabujijwe. Twongere tubivuge tubisubiremo. Hanyuma ikohereza urutonde, polisi ikarusuzuma, abantu bagahabwa impushya. Umuntu ku giti cye ufite impamvu ifatika yihariye asaba uruhushya binyuze ku rubuga www.manaca.gana.onava.ranawa cyangwa agakanda akanyenyeri 127 agashyiraho urwego, agakurikiza amabwiriza. Iyo tuvuze ngo kurikiza amabwiriza, hari abantu babikora, hakaba hari ahantu hagenewe aho wandika ibisobanuro by'icyo ugiye gukora. Abantu ntibabikore. Icyo gihe
polisi ntabwo guha uruhushya kubera kutabasobanurira ibyo ugiyemo, kandi abenshi tubona ko ariko bimeze kubera ko bataba bafite izo mpamvu. Icyo gihe rero uruhushya ubona ubutumwa buvuga yuko utarwemerewe cyangwa se barukwimye. Ariko ushobora no guhamagara telefone, tugiye kuzibabwira n'ubundi turazivuga, ariko icyo twabonye ni uko aho kugira ngo abantu bakoreshe iyi system, navuze ngo ubwo buryo bw'ikoranabuhanga, ahubwo bajya kuri izi telefone wayihamagara ntunayibone, kabone n'iyo amabwiriza ibintu byose bisobanutse n'uburyo bwumvikana, ugasanga bakwiye kuba basaba impushya ku giti cyabo kugira ngo banyure muri ubu buryo, baratelefone izi telefone. Abagomba gusaba uruhushya rwo kujya bijyanye n'ibintu by'ubucuruzi, baratelefone izi telefone aho kunyura muri minisiteri bireba. Abasaba kujya wenda by'ubworozi n'ubuhinzi, baratelefone izi telefone aho kunyura muri minisiteri bireba. Ndetse n'abajya mu gukora ibikorwa remezo banyura muri minifura, nabyo tubisubiremo, ugasanga baratelefone izi telefone aho kugira ngo bajye muri minisiteri bireba. Turasaba abaturarwanda rero kumva uko bimeze. Polisi ntabwo yifuza kugira ngo ifate abantu kubera kwica amabwiriza cyangwa babihanirwe, ariko abazabirengaho ntabwo polisi izabihanganira. Ndagira ntanga urugero rw'ibyumweru 2. Muri ibyumweru 2 dushoje, abantu barenga 119 bafashe barenze ku mabwiriza, barimo 5,000 birenga bafatiwe mu tubari dukora tutemerewe gukora. Abo nabo twabonye. Abo tutabonye wenda baravuga bati twebwe ntabwo batubonye ntibadufashe, ariko ntabwo bivuze yuko batazafatwa kubera ko iki cyorezo kiracyahari. Turasezeranya abaturarwanda rero yuko uwo ari we wese, yaba ari uturere cyangwa umujyi wa Kigali turi mu gahunda ya guma mu rugo, yaba ari uturere turi muri gahunda ya guma mu karere, umuntu wese uzarenga ku mabwiriza polisi izamufata, azabihanirwa. Nsoza, polisi irasaba abaturarwanda ko kubenda gutangira gahunda ya guma mu rugo kuri uyu wa gatandatu, turabasaba kubitegura bihagije. Bitegura bihagije, bakumva gahunda ya guma mu rugo icyo ari cyo, kuko ntabwo ari ubwa mbere ngira ngo nambajije abivuze. Ikindi nuko n'abandi bose utundi turere 19 dusigaye turi muri gahunda ya guma mu turere bagomba kubahiriza amabwiriza. Abari muri gahunda ya guma mu rugo, nyamuneka muri iyi minsi 2 nubahiriza amabwiriza, ejo hatazijyana icyorezo cya COVID-19 mu rugo. Iminsi 2 ntibiye kuvuga ngo abantu bagiye kuvurwa cyangwa bagiye kurwarira mu rugo. Iminsi nako 10 bazaba bari mu rugo. Iyi minsi 2 rero ntibiye kwirekura, gukora ibidakorwa, kuranga ku mabwiriza, gufatwa, ejo utaba wagira n'ibyago. Ariko noneho n'abagahunda ya guma mu turere bubahiriza amabwiriza. Ejo atabari guma mu turere, abari guma mu rugo bakavamo, abari guma mu turere bakajya muri guma mu rugo kubera kwitwara nabi. Murakoze cyane. Murakoze. Tugiye gukurikiza umwanya w'ibibazo by'abanyamakuru. Turakira ibibazo 3 hano mu cyumba, hanyuma umunyamakuru arivuga izina, avuga igitangazamakuru, abaza ikibazo kimwe n'uwakibaza. Tuributsa kandi n'abadukurikira ko bashobora kubaza ibibazo byabo ku mbuga nkoranyambaga bakoresheje #Sindohoka. Ku banyamakuru bari hano turahera hariya. Murakoze. Nitwa Daniel Hakizimana, nkorera radio na televiziyo Flash. Ikibazo cyanjye ndakibaza Minisitiri w'Ubuzima. Hari ibintu abaturage hanze habibaza kuri izi virus zijyanye na COVID-19, baribaza uko kwihinduranya kuraterwa n'iki? Ese izi nkingo bari guhabwa hari icyizere yuko zabarinda izo virus zigenda zihinduranya? Ese kuki impuguke mu buzima mudashaka uko abaturage babana n'izo virus ubuzima bugakomeza? Hanyuma ko nasorezaho, iyi lockdown murizeza abaturage ko nyuma y'iyi minsi 9 iravaho cyangwa izavugururwa? Murakoze. Murakoze. Turafata ikindi kuri ruhande. Murakoze. Nitwa Maniragwa Ferdinand. Nagira ngo mbaze Minisitiri Minaroke cyangwa se Minicom, hari abaturage benshi bari muri turiya turere twashyizwe muri guma mu rugo bakora ibikorwa by'ubuhinzi. Ese
ni ukuvuga ngo nabo baraguma mu rugo koko ntawe uzongera gusubira guhinga bizagenda bite? Hanyuma minisante nayo yatubwira hari imibare mukurikije imibare mumaze iminsi mubona ibijyanye kuba abantu barakingiwe, ese hari abakingiwe bari mu bapfuye, ese mubona hari icyo biri kuba twakingira abantu benshi hari ikintu bizagabanya, kuko hari abantu benshi bafite impungenge z'uburyo abakingiwe bandura. Mwabamara impungenge mute? Murakoze. Murakoze. Hari inyuma yego. Murakoze, nitwa Karine Umutoni nkorera RBA. Ikibazo cyanjye nifuzaga kubaza Minisitiri w'Ubuzima kirebana n'uko duhagaze ku bijyanye n'imibare y'abarwara COVID-19 bakaremba. Ese iriya virusi y'ihinduranisha ya Delta yaba ari iri kugira uruhare muri uko kuremba kwabo? Hanyuma nsoza kuri iki kibazo nagira ngo nanone mbaze ku bijyanye n'uko duhagaze ku bijyanye n'ubushobozi bwo gupima izo variants tukamenya ngo nimba ari Delta cyangwa ubu bwoko, byo duhagaze gute? Se birakorerwa hirya no hino mu gihugu? Murakoze. Murakoze. Twatangira dusubiza ibingibi, hari ibyabajwe Minisitiri w'Ubuzima ya Daniel wo kuri Flash FM n'icya karindwi yabisubiriza hamwe, hanyuma Minisitiri wa Minaloc na Minisitiri wa Minicom bakaza gusubiza icyo ibibazo Ferdinand abajije. Murakoze. Ikibazo cya mbere kibajijwe na Hakizimana mu Radio Flash na TV Flash, abajije igitera ukwihinduranya kwa virus ni iki, ni cyaba kibitera. Anabaza niba inkingo hari icyo zishobora gufasha cyane cyane mu guhangana n'izi virus zihinduranyije. Ikibazo cya nyuma y'iminsi 10 yaguma mu rugo, ese iraza gukomeza cyangwa se biragenda gute? Ku kibazo cya mbere, kwihinduranya kwa virus ni uburyo busanzwe virus ifite kugira ngo ibashe kubaho muri context y'inkingo ziri gutangwa, imiti nayo itangwa. Ni uburyo karemano virus ifite kugira ngo ibashe kubaho, niko umuntu yabisobanura. Si na virus gusa igira ubwo bushobozi, hari n'utundi dukoko tugira icyo kintu cyo kwihinduranya uko zigenda zikuba mu mubiri. Ntabwo yikuba ngo yifotore nk'uko yari imeze, ahubwo irikuba hakagira igihinduka mu miterere yacyo, ubwo hakagenda havuka izindi virus zifite uko zihinduranyije. Ese hari icyo inkingo zafasha mu guhangana n'iki kibazo? Nibaza ko nacyo kibazo Karine Umutoni abajije, nabisubiriza hamwe. Iyo dusuzumye tukareba abantu bapfuye, tukagereranya tukareba uko bari bameze, niba bari barakingiwe cyangwa se oya, ndetse niyo turebye abandura bakaza barembye, bakingiwe cyangwa badakingiwe, tukanakora ubushakashatsi no mu bihugu bindi, tukanareba icyo abakoze inkingo bagiye bavuga ku bushobozi bwazo. Ntabwo inkingo zifite ubushobozi bungana, hari urukingo rushobora kuba mu zifite ingufu cyane bavuga bati twakoze ubushakashatsi, ntashaka kugarukaho uburyo bukorwa, ariko tuza gusanga urukingo rwacu rubasha kukurinda iyi ndwara 95%, abandi 80%, abandi 75%, bitewe n'ubushakashatsi cyo bwagaragaje. Ni nabyo turi gusanga nyine mu gusuzuma imibare, mu isesengura ry'imibare, urukingo rufite akamaro. Nacyo gituma leta iri gushyiraho ubushobozi bwose kugira ngo izigure, kandi koko turi kuzigura. Nuko ikibazo wenda abazikora batarakora nyinshi ku buryo basaranganya abazikeneye bose, ariko amafaranga leta yashoye mu kugura izi nkingo ni menshi, kuko twemera ko urukingo rufite akamaro. Ikindi nuko ubaza uti nyuma y'iminsi 10 guma mu rugo, ikigaragara nuko guma mu rugo dukurikije uko twagiye tuhura nayo mwaka ushize no muri uyu mwaka itangira n'ahandi hose uko bigenda, guma mu rugo ikiri inyuma ya guma mu rugo ni iki? Ikiri inyuma ya guma mu rugo
ni uko tugabanya urujya n'uruza rw'abantu. Uwanduye aramara iminsi 10 wenda ari mu muryango we, ushobora gusanga akenshi yaranabanduje nabo cyangwa se ashobora kubanduza muri iyo minsi. Iminsi 10 ijya kurangira muri uwo muryango akenshi virus yarabashizemo. Nuvuga ngo reba ingo zose zizaba zagumye mu rugo harimo n'abanduye kuko barahari. Abo bantu turashaka ko guma mu rugo irangira, nibura ubuzima bwongera gutangira basubira mu buzima atari kwanduza, kuko uko virusi umubiri wabo kiretse uzaremba tuzazaza kwa muganga birumvikana, ariko nanone burya umubiri ushobora kwirwanaho. Hari umuntu ushobora kutagira n'ibimenyetso akarinda rwose virusi imushiramo nta bimenyetso agize, barahari. Ariko n'abagira ibimenyetso bikaze hakaba n'abapfa nyine nk'uko turi kubivuga. Ibintu hari abantu bagumye gukerensa iyi ndwara kuva yatangira bavuga ati ni y'abasaza, ni y'abanyamahanga, ni y'abantu bakuru, ni y'abafite indwara za karande, kugeza igihe dutangiye kubona n'abantu bato bari gupfa. Niba mukurikira amatangazo dutanga, hari abantu bafite imyaka 35 badafite indwara karande basanganywe bari gupfa. Bivuze ngo iyi ndwara irakomeye. Sinshobora kumenya ngo ni ninyirwara bizankomerana cyangwa wowe, ariko birashoboka. Nose dutegereze ko ubona yagukomeranye ubone gukanguka, cyangwa tugomba kuyirinda kuko nta uzi nuyandura uko bizakugendekera, kuko iri gufata abato ikabica, afata abakuru ikabica, buri wese ni imufashe, byose birashoboka. Tukumva rero icyangombwa nuko tuvuga tuti reka duhagarikire urujya n'uruza. Turareba nyuma y'iminsi 10 nkuko twabisobanuye mu kanya, tuzasuzuma abantu turebe ubwandu uko buhagaze mu gihugu, cyane cyane mu mujyi wa Kigali no muri turere 8 tundi. Ese nakahe kagari kibasiye kurusha kandi, ni uwuhe murenge, nakahe karere muri Kigali n'ahandi. None tube twanoza ingamba, nabahe bantu, nabato, nabakuru, nabafite ayo makuru yose tugiye kuyegeranya mu gihe gitoya adufashe mu kunoza ingamba zari zisanzwe zihari mu kurwanya iki cyorezo. Twumva rero ikizava muri iyi minsi 10 nkuko nabivuze, tongera dusuzuma abantu ku munsi wa 9 n'wa 10 tumenye tuti dore kivuyemo, ndetse murabizi ko ibyemezo guverinoma bifate ishingiye ku makuru abahari kandi twese tubona. Ikizava muri ayo makuru nicyo kizatanga umurongo guverinoma izafatiraho icyemezo. Ntabwo rero nshobora kumenya ikizava ubungu nkivuge ngo nyuma y'iminsi 10 bizagenda gutya na gutya. Ikiriho nuko nkuko mubizi dusangira namwe makuru, ntacyo tubahisha, ntacyo duhimba, ibintu byose biba bigaragara. Ayo makuru tuzayasangira, n'ibyemezo bizafatwa na guverinoma nabyo muzabimenyeshwa. Nagikomojeho ngusubiza ko nakubwiye nti abantu babana nazo, ariko mu kubana nazo harabapfa. Nakubwiye nti duhisemo ngo tubane nayo, nge nawe urazi ko biza kukugendekera cyangwa jewe ni nyandura, kuko tubanye nayo tudapfa ni ikindi kibazo. Kubana nayo turi gupfa n'abato batangiye gupfa, nibaza ko atari cyo gisubizo twatanga. Ntabwo ari umurongo twafata nk'igihugu, kuko iyi ndwara tugomba hari benshi babanje kujya bayikerensa, murabizi, ntabwo dushaka kugaruka mu mibare ariko murabizi. Ariko uyu munsi bamwe bari guhindura imyumvire, babona ko iyi ndwara ikaze, iranakaze koko. Twumvikana rero yuko nta ushobora kumenya uko none turi kuvuga iriya buriya bwoko bwihinduranyije bwo mu Buhindi cyangwa Delta variant, ejo se hazaza ubuhe bukaze gute se, sibyo? Twumva rero ikiza nuko tuguma ku mahame y'ibanze, kwirinda kwandura no kwanduza, no gufata ibyemezo byatuma tutageraho hose aho inzego z'ubuzima zananirwa kuvura n'umuntu ukeneye kuvurwa, ahubwo tukagerageza kureba ukuntu twagabanya ukwanduzanya hagati y'Abanyarwanda. Nicyo gituma kiri cyemezo cyafashwe na guverinoma. Nibaza ko ikibazo mu byo nsubije n'uwabajije ikibazo cya kabiri, yabajije ku bijyanye abakingiwe, niba hari abapfuye cyangwa se niba hari nagisobanuye. Birumvikana ko inkingo ntizifite ingufu zingana, hari bake barwaye baranaremba, na bake banapfuye bake, ariko muri rusange umuntu wakingiwe rwose, abenshi mu banapfuye bakingiwe wasangaga bafite n'indwara bamaranye igihe, akaba afite impyiko zamurenze, afite wenda ikibazo cy'umutima n'ibindi, kanseri se nayo igeze yamaze kwira umubiri wose, covid ikazamo, arakingiwe ariko
urumva yuko kanseri itasubiye inyuma. Ni nk'izo case twagiye duhura nazo. Ikindi, ubushobozi bwacu bwo gusuzuma ubwoko bw'ihinduranya turabufite ubu ngubu. N'amakuru twatangaje mu cyumweru gishize nuko muri laboratoire y'igihugu ubu dushobora gusuzuma buriya bwoko bw'ihinduranyije, ndetse no muri no minsi mu mpera z'iki cyumweru kiriya kigiye gutangira, nituza gusuzuma abantu mu midugudu, tuzafata ibipimo ku bantu banduye bagaragayeho yuko bafite covid, tuzafata n'ibindi bipimo ku ruhande kugira ngo tumenye ngo afite se ubuhe bwoko bwa covid. Ibyo bipimo nabyo tuzabifata. Wenda ngifite ijambo, umuntu yakongera gukangurira abanyarwanda ko cyane hano mu mujyi wa Kigali, urugo rwawe niturutomboza ko tugomba kuza gusuzumamo, cyangwa se tugusaba kuza kwisuzumisha ku hafi y'akagari, ko tuzaba dufite ahantu habiri dusuzumira muri buri kagari, niturutomboza tuzabikumenyesha ejo, hanyuma nawe uzitabire kudusanga aho turi, kugira ngo wowe n'umuryango wawe, abantu bafite hejuru y'imyaka 18 urugo, mwese muze tubasuzume, tunababwire uko muhagaze kandi ku buntu. Nabaza ko umuntu wese akeneye kumenya uko ahagaze, kugira ngo nunakorora utaza kwita gripe, ngo turi mu mpeshyi, yaba ari gripe kandi ari covid, uze kwivuza hakiri kare, kuko wamenye ngo bagusanganye covid, nugira ibimenyetso wo kubyita ngo ni gripe isanzwe, ahubwo uvuga uti iyi ni covid, reka vuba vuba, ahubwo ntahana imiti, cyangwa se baguhe telefoni y'uwo wahamagara kugira ngo agutabare vuba bibaye ngombwa ko ujya mu kigo tuvuriramo abantu bafite covid. Murakoze. Murakoze. Mbere yuko njya ku kibazo kindi, ndagira ngo ngire icyo nunganiraho Minisitiri w'Ubuzima mu bintu bijyanye no guhindura imyitwarire, behavior change mu baturage, cyane cyane rero ibyorezo nk'ibi ngibi, abantu bose ntabwo bahindukira rimwe, babyumvire rimwe, bubahiriza ibyo bagira ngo ibyo tubona abantu bumva, ese abantu kuki batabyubahiriza. Hari umuntu uhinduka ari uko yumvisha amakuru, ibintu bivugwa ahandi, agahita afata icyemezo cyo guhinduka. Uwo ni uwa mbere. Uwa kabiri, n'ubyumva nta gihe bimubwira, agahinduka ari uko abibonye. Uwa gatatu ni wa wundi ubyumva akabibona ntanahinduke, agategereza ko ahinduka ari uko bibaye ku muntu azi. Ndetse hari n'abahinduka ari uko babyigishijwe, akabisobanukirwa, akabyumva, ibintu Minisitiri avuga, muganga avuga, nibyo arasoma, agasoma akabyemera, ubwo babaye bane. Ariko hari n'utegereza guhinduka ari uko bimubayeho. Ubyumva akabyihorera, ubibona akabyihorera, ubyigishwa ntabyumve, ubibona bibaye ku mugenzi we, ku muvandimwe hafi, ntahinduke, agategereza ko ahinduka ari uko byamugezeho. Ubwo rero akenshi icyo gihe wataye igihe cyawe. Uyu munsi rero turajya ngo twongere twibutse abanyarwanda, covid irahari, yaravuzwe mu Bushinwa, ivugwa igeze Dubai, ivugwa igeze mu Rwanda, umurwayi wa mbere aje, ivugwa yitwa ko ari i Kigali, abantu ntibabyumva, iragenda igera mu miryango mu cyaro, abantu ba mbere barapfa, abandi barashyingurwa, biragaragara, abantu bose ubu noneho yatangiye kugera mu bantu benshi. Ikindi tugomba kujya tuvuga n'abanyamakuru mudufashe, hari uwibaza atari kuki abo bantu bapfa, umubare ugereranyije n'ibiki bitakara, buriya kuvura abantu, aba bantu ngira ngo ntabwo ni umuganga, ariko nabaye muri serivisi z'ubuzima kandi nakurikirana ndeba ko ibintu biba bimeze. Kuvura abantu barwaye covid bisaba ibikoresho, bisaba imyenda, bisaba ibintu bihenze umunsi ku munsi, bisaba no kwita ku bantu. Uramutse ugize abantu 1000 bari mu bitaro bari kuri oxygen, biragusaba abaganga 1000, kubera ko buri muntu agomba gukurikira umwe, biragusaba abafasha abaganga, birashobora gukurikira mu munota, biragusaba ubuzima udashobora kuba wahangara.
niyo mpamvu kwirinda ibihugu byacu bisabwa kandi bigomba gushyirwamo imbaraga. Ikindi uko mwabibonye mu bihugu bikomeye abantu barapfuye benshi cyane, ahantu bapfuye abantu barenze miliyoni, ahantu bapfuye abantu barenze 100,000, abantu bakabyumva. Ariko uyu munsi umuntu kwambara agapfukamunwa akambara uko abonye polisi, ari uko abonye umuyobozi, ari uko abonye umuntu, yagira ngo mudufashe mu bukangurambaga, dufatanye twese biratureba. Cya kabiri, nyuma y'iminsi 10 hazakorwa iki? Njye inama ntanga uyu munsi ni ukudatekereza nyuma y'iminsi 10, ahubwo ni ugutekereza uyu munsi icyo ukwiye kubukora kugira ngo nyuma y'iminsi 10 ikizavamo nawe uzaba warakigizemo uruhare. Uyu munsi niba twihaye iminsi 10, abantu bagakomeza bajya muri twa tubari two munsi y'ibitanda no mu byumba bifunganye. Uyu munsi tuvuga kuguma mu rugo, abantu bagatangira kuva mu rugo bakajya gusurana muri quartier. Kuva mu rugo bakajya gusura undi muri quartier ni amakosa. Ushobora kuvanayo covid, ushobora no kwijyanayo. Uyu munsi tubivuga abantu bari muri home based care, banduye, bari kumwe na virusi, bari mu ngo zabo bakavayo bakatembera bakajya ahandi. Ntabwo iminsi 10 izaba ifite ikimaze. Iminsi 10 izakimara ari uko abantu bubahirije ubwirinzi uko bishoboka. Hanyuma hari icyabajijwe kijyanye n'ibikorwa by'ubuhinzi. Mu mwanzuro w'inama y'abaminisitiri handitse ko ibikorwa by'ubuhinzi bizakomeza, kuko abahinzi buriya iyo bari mu murima bashobora guhinga kandi bubahirije amabwiriza ku buryo ntawe uba wegereye undi. So kuva mu rugo ukajya mu murima guhinga, aho ngaho muri utwo turere dufite ubuhinzi bufasha abaturage, ariko bazirikana kwirinda n'ibindi byose bisabwa mu bwirinzi, ari kwambara agapfukamunwa, ari gukaraba, ari guhana intera, bigakorwa kugira ngo, urumva dukeneye kuzakomeza kurya, abanyarwanda bakeneye kuzakomeza kurya, ndetse no ku isoko hakenewe ibiribwa kugira ngo abantu bakomeze ubuzima. Ibyo rero bizakomeza, ndetse hari n'ikindi kijyanye n'ibikorwa by'ubukerarugendo twize kuvuga ku maradiyo mu gitondo cyatambutse. Ubukerarugendo bwemewe bwava mu mahanga baza mu gihugu, ntabwo dusizeho guma mu rugo ngo noneho komiseri wa polisi atangiye yakire impapuro z'abashaka kujya mu Kagera, z'abashaka kujya Karongi, kubera ko hatari muri guma mu rugo. Ubushize byagiye biba guma mu rugo yabibaye muri Kigali, abantu bose bakajya Musanze, bakajya ahandi, bakajya Rubavu. Oya, ubukerarugendo ni abateguye gahunda zabo bavuye mu mahanga baje mu Rwanda, ndetse hari n'imikino ibera Rubavu mpuzamahanga yo ku rwego rw'isi, ariko ahantu ibera aho bakinira nta bahari, nta bafana, nta baza kureba abandi umupira, ni abapimwe bava muri hoteli bazanwa mu modoka bakajya aho ngaho ku kibuga bagakina bagasubira muri hoteli. Ni ibintu birinze ku buryo ntawe bahurira n'abaturage, ndetse n'izo hoteli nta bandi bantu bazirimo usibye bo bazifashe, ku buryo ntawe ushobora guhura nabo. Ngiye hari n'inama izabera hano, inama mpuzamahanga y'imijyi ivuga igifaransa, izatangira izaba kuva ku tariki ya 17 kugera ku tariki 22, izabera hano mu Rwanda. N'abazayizamo bafite uburyo byateguwe, bafite uko bazacumbikirwa, uko bazarindwa, uko bazajyanwa aho bagomba gusura hose, ndetse n'uburyo bazakoramo inama. Ibyo ni ibintu bimwe bisaba izindi mbaraga ariko kugira ngo bizabe, ariko bikaba kugira ngo ubuzima bw'igihugu bukomeze kubaho. Hanyuma ikindi, mu mahoteli abarimo bayatahamo, bari mu ngendo zabo, bafite ibyo bemerewe kandi bisobanutse ku buryo nta kibazo cyo gukwirakwiza virusi ya COVID-19 kizabaho. Murakoze. Ndagira ngo ntunganire icyo Minisita Minaloc avuze. Ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bizakomeza, ariko kudekeranya n'inganda ho bizaba bitandukanye. Mbanje rero kuvuga ku bucuruzi bwa serivisi z'ingenzi zizakomeza gukora. Twari twavuze ku masoko y'ibiribwa, ubucuruzi bw'inyama, ubw'amata, ibintu byangirika, ubucuruzi bukoresha ikoranabuhanga, e-commerce, n'ubucuruzi bwo kugemura ibyo kurya bizakomeza. Ubucuruzi bwa banki n'ibigo by'imari cyangwa se z'ubwishingizi cyangwa mobile money nazo zizakomeza, ndetse no gutwara ibishingwe na serivisi z'isuku za ngombwa nazo zizakomeza. Serivisi za gasutamo, iz'amahoro n'imisoro
kimwe n'ubucuruzi bw'ibikomoka kuri mazutu na peteroli na serivisi z'itumanaho. Ibyo ni ubucuruzi muri rusange, ariko bakazajya bakora ari 30% kandi bagataha ku masaha twavuze ya saa 11 z'umugoroba. Ariko ku byerekeranye n'inganda, mu gihe ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bizakomeza, inganda zitunganya ibiribwa zo zakora zatoranyijwe, ni ukuvuga mu busabe bwabwo hakemererwa izigomba gukora. Kimwe n'inganda zikora ibikoresho byo kubaka, ntabwo ari zose, azaba ari nkeya bitewe n'utu turere turi muri guma mu rugo. Hari inganda zikora ibikoresho by'isuku n'isukura nk'amasabune, ibikoresho by'isuku byifashishwa ku bakobwa n'abagore, sanitary pads, imiti yo gusukura intoki n'imiti yica za mikorobe. Hari n'inganda kandi zikora ku dupfukamunwa n'ibindi bikoresho byo kwa muganga, n'inganda zikora byo gupfunyikamo. Ariko ni byiza ko nongera kubisobanura nyuma y'ubwo busabe, tureba kuko ntabwo ari zose zizakora muri izo nzego twavuze, ni nkeya muri zo, kugira ngo dukomeze gukumira urujya n'uruza rw'abagenda, abajya guhaha, abajya gukora, tubashe kuba twamanura imibare ya COVID. Ikindi twakongera kuri izi nganda zizemererwa nuko zizasabwa kugira ngo zikore test ya COVID ku bakozi babo mu bufatanye na RBC na Minisiteri y'Ubuzima. Mu gihe urwo rutonde rwabo rumaze kwemezwa, zari rwoherezwa hariya kugira ngo babashe kurwa izo test, hanyuma njya gukora iyo mirimo bayikore bari mu bwirinzi buhagije. Umva nabyo ni ingingo zizatuma tubasha gufatikanya kumanurira hasi imibare uko ihagaze uyu munsi. Murakoze. Hari ibibazo bibiri twakiriye biturutse ku mbuga nkoranyambaga byasubizwa na Minisitiri Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima. Icya mbere kirasaba ubusobanuro kuri mass testing. Arabaza ati mudukure mu rujijo, mass testing izaba mu tugari twose mu gihugu cyangwa ni mu mujyi wa Kigali gusa? Icya kabiri cyabajwe n'uwitwa Bernard Namata, aravuga ati disease surveillance byagenze bite, contact tracing ntabwo igikora. Ati mwadusobanurira uburyo hakomeza kuba umubare munini w'ubwandu kandi uretse izi variant gusa. Ikindi aravuga ko ikibazo cya test capacity kitashubijwe, ko ubwo nacyo mwagisubiza. Nyuma yabwo turafata ibibazo bya nyuma hano muri salle dusoze. Murakoze. Murakoze. Mass testing tuvuga muri iyi minsi zakorwa cyane cyane mu turere turimo guma mu rugo mu mujyi wa Kigali. Ahandi hazakorwa test nk'uko zisanzwe zikorwa za buri cyumweru cyangwa buri kwezi, tujya dufata turebe uko ubwandu buhagaze. Impamvu no kugira ngo turebe ubwiyongere bwa COVID tubona muri utu turere buhagaze bute, buherereye hehe, kugira ngo nyine za ngamba zihariye ziba zafasha ba bantu bafite naho muri bwinshi kugira ngo bashobore kwirinda, dushobore no kubarinda. Ikindi no kugira ngo n'abari bari mu ngo nabo dushobore gushyiraho uburyo bwo kubafasha, ari abakeneye kujya kwa muganga bajye kwa muganga, ari abakeneye kuvurirwa mu ngo nabo bitabweho, birushijeho bahabwa n'imiti ibongerera gufasha imibiri yabo guhangana na virusi. Ibi rero bizakorwa guhera ku wa gatandatu nk'uko babisobanuye kugeza nko ku wa mbere cyangwa ku wa kabiri, bitewe n'ubugari n'ahantu tugenda tubabwira uko iminsi igenda. Kijyanye na contact tracing, disease surveillance, nibyo byavuga nibyo, ariko nagira ngo mbibutse ko icyorezo ubundi kigira ibyiciro. Murabizi contact tracing twayitangiye ubwandu ukigera mu gihugu tugifite umuntu umwe wanduje undi, dushaka ko tuyikumira ntigere mu bantu benshi. Virusi yari imaze kurenga ikagira mu cyo twita community transmission, imaze gukwira mu baturage bose, contact tracing ntabwo bigishoboka kuko ntumenye uwakwanduje, ntumenye aho wanduriye, kandi n'abantu baba bamaze kuba benshi. Dufashe nk'urugero, uyu munsi umuntu uri i Huye uri mu modoka akagenda akagera i Kabgayi n'urugero, ukazamupimira Kabgayi ugasanga arwaye, nyuma y'icyumweru ahageze kugira ngo uzakore contact tracing ya Kabgayi ari naho yavuye n'abo yahuye nabo n'imodoka yagiyemo, icyo gihe ntabwo biba bigishoboka. Niyo mpamvu dufata nk'iki ngiki abantu bari mu ngo tugapima abantu benshi, tugafatira kubakurikiranira hafi, kuko kugenda ukurikirana abantu ku munsi we wanduje n'uwamwanduje n'aho yanduriye ntabwo bigishoboka iyo mu ngo yamaze gukwira mu bantu benshi. Kijyanye na capacity ya testing, ngira ngo bakibazaga cyane kujyanye na variant.
ubundi variant ikorwa hakurikijwe ibyo bita sequencing. Sequencing itandukanye n'uburyo dukora bwo kureba virusi ubwayo ya rapid test na PCR. Ni uburyo bukoreshwa gusa muri laboratoire nationale y'igihugu, ni ukuvuga ngo ibipimo byose turabifata tukabizana muri laboratoire y'igihugu niho tubipimira uyu munsi, ntabwo burakwira ahandi hose. Ikindi ni uko kugira ngo n'umuntu wese urwaye ntabwo sample yose igiye gupima muri ubwo buryo, hari intuze ibintu bigenderwaho kugira ngo umuntu ashobore kuba yafa iyi sample yaba subject kuri iyo ntuze kuri iyo sequencing, kubera ko hari ibituma iyo virusi igaragara nyine nk'uko ushaka kuyibona, kuko bisaba ko ureba ADN yayo yose uko yakabaye. Yari ituma umenya ngo ese mu buremangingo bwayo hari icyahindutsemo cyangwa iracyari kwa kundi yari imeze. Kenshi rero bifatwa ku bantu bakirwara vuba, mu gihe cya mbere bakirwara virusi ikiri nyinshi mu mubiri, mu rutana iganza ngo ube wanahangana nayo cyane ngo ube yatangira ishira. Icyo gihe niho bishoboka, kandi kiri mu bizi ko abantu benshi bamwe hari igihe baba badafite ibimenyetso, ujya kumubona amaze nk'iminsi 6 arwaye. Dusaba rero ko tubona abantu hakiri kare, nk'ubu muri gihe tugiye muri mass testing tuzabona abantu benshi batari bazi ko banarwaye. Dufite amahirwe ko tuzabona abantu benshi tuzakoreraho ngo ubushakashatsi buzatwereka iyo virusi ko ihagaze. Murakoze. Murakoze. Minisitiri w'ibitwemereye twafata ikibazo cya nyuma hano muri sale tugasoza kimwe cyangwa bibiri. Vincent. Murakoze. Nabaza Vincent Gasana, Keti Press. Minister of Health, please. Birasa nkaho ibyemezo byafashwe byose bifite objective ebyiri. Objective ya mbere of course ni ukugira ngo imibare izamuka imanuke, ariko birasa nkaho objective ya mbere usa nkaho mugenda imbere y'ibintu bizaza kugira ngo mwirinde kugira ngo ibintu bye gukabya. So tuvuge nko kugira ngo abantu imibare yo kuzamuka, kugira ngo amavuriro abantu be kuba benshi, abaganga babura uko babavura. So birasa nkaho mugenda so abantu bajye guma mu rugo. So mbese birasa nkaho plan ari ukugira ngo habe step ahead byo kugira ngo aho kugira ngo ibintu bitugweho hanyuma duhita dutangira kubisubiza. So ndibaza niba ibyo ngibyo ariko bimeze ubu ngubu, niba rero uko bimeze mukareba iyo policy yakomeza ite as we go forward. Murakoze. Thank you, Honorable Minister. I'm Edwin Ashimwe and I'm with the New Times. I would like to gather details about the self-test, COVID tests that were announced recently. Would you like to give any details about this development? When are these tests expected in the country? Are they friendly? Can you talk about the prices and how you see them in terms of increasing the testing capabilities? And maybe my final question to Honorable Minister of Trade and Industry. What are some of the criteria or of the industries that will be allowed to operate in this lockdown period? Besides testing their staff, are there any other guidelines that you look to consider before you can allow them to operate? Go to the spokesperson. One final question, please. Murakoze. Ikibazo cya Gasana ubaza niba ibyemezo byafashwe ari ukugira ngo twirinde ko tutagira aho icyorezo kituganza kitunesha, niba nabikurikiye neza. Ugasa naho ari ukugira ngo tutagira aho hose. Ibyo uvuga birimo ukuri, ariko ntabwo n'ubwa mbere dufashe icyemezo cyo gushyira abantu muri guma mu rugo nk'uko twabivuze. N'ubwa kabiri, ubu n'ubwa gatatu icyemezo nk'icyo gifashwe. Umwihariko ubu ngubu ni uko dufite n'ubwoko bwihinduranyije buhari mu gihugu kandi twasobanuye ubukana bwabwo. Numva rero mu gihe nyuma y'ibyumweru 3 cyangwa 4 ubona imibare izamuka y'abantu bagaragaraho ubwandu, ukabona umubare w'abapfa nawo wiyongera, ukabona nk'uko nabisobanuye abaza bafite ibimenyetso bikabije bahita bajya mu bitaro nawo wiyongera,
udafashe icyemezo nk'iki se cyo kugira ngo ibintu bihinduke wafata ikihe? Niba byagira ingaruka nziza mu gukemura ikibazo uwo munsi, mu minsi iri imbere ya hafi ko imibare igabanuka, bikaba bizagira ingaruka nziza mu gutuma n'abakeya bazaba bagihari bitabwaho kurushaho n'inzego z'ubuzima, yaba ari amahire. Byose ni ukugira ngo umurwayi ubonetse tumwiteho neza, ariko tunirinde kugira umubare w'abarwayi benshi, kuko nta nyungu irimo, nta muhigo dufite wo kugira abarwayi benshi. Dukeneye kugira abarwayi kuko nyine barwaye, ariko icyatuma tugira bake bashoboka kandi tukabavura neza niyo ngamba ya mbere, kandi tukanirinda ko hagira abapfa. Umva aricyo cyatumye ibi byemezo bifatwa kuriya byatangajwe. Would you like that I respond in English or in? Yes. So for the self-testing, these are tests that are available now. The unit cost is $20 per test. Very friendly test. It's a device that you put in your mouth, and after 15 minutes you can read the results, either you are positive or not. So far we don't have those tests in country, but we are in process to acquire some of them for not being used massively because, one, the cost, but also self-testing, it's more a way of knowing how you are and then probably decide what to do. Maybe in your family, it doesn't require a trained personnel to come and perform the test. But as we started with other tests from COVID, generally the unit cost at the end goes down. So at the time that the cost will be more affordable, I think it can be part of different type of tests we can avail in the country, so that everyone can test himself if there is a need to know the status in terms of COVID-19 infection. Thank you. For the question related to the selection of the factories, of course it starts with having essential goods. Essential goods will be one of the first criteria, but then along that we'll have the capacity, the production capacity, meaning that if you're able to produce massively, it will be a good point, but also the geographic location, because it's not just Kigali, which is under lockdown, but also some districts in the north. We'll have also the number of employees in that factory or that plant, as well as the position of that factory within the value chain. Like if it's a factory for dairy products, it means that livestock is still on. We need the dairy products also to be processed. So it's a position in the value chain you have to keep working, as well as the capacity of the factory to deliver to the market. There are some plants which are able to deliver to the market, to take their goods to the market. So it's also be something important. And lastly, the perishability of the products. There are some products which can be perishable, and others we can stock for 10 days and keep working. Among those, having the essential goods will be one of the key. murakoze cyane nagira ngo mu gusoza tugiye icyo dusaba nanone abaturage, turasaba abaturage bose kumva yuko kwirinda gukomeye cyane nuko umuntu ku giti cye gufata ingamba ku giti cye ndetse no kujya inama no gufasha muri ubukangurambaga aho wenda inzego z'ubuyobozi zitageze, ndetse no mu muryango ubwabo bakibwiriza bakibukiranya. Turasaba abana kwibutsa ababyeyi, turasaba ababyeyi kwibutsa abana ko ni indwara dushobora kwirinda tugize discipline, tugize n'ubushake kuko kuyirinda. Icya kabiri nsaba n'inzego z'ibanze zacu kugerageza gushyiramo imbaraga mu buryo bw'ubukangurambaga, kwegera abaturage, kubasobanurira, gukoresha amaradiyo y'abaturage abegereye n'itangazamakuru ryegereye abaturage, ndetse no kwifashisha abafatanyabikorwa aribo abayobozi b'amadini n'amatorero n'indi miryango yegereye abaturage. Hanyuma ariko tugasaba abayobozi kwirinda guhutaza abaturage muri ibi byose, gusobanurira umuturage kumva ukamutega amatwi, tugafatanya kwigisha, ariko ibintu byo guhutaza abaturage no kubahohotera
no mu zindi za gahunda zose z'ubuzima bw'abaturage. Abaturage bacu bagomba kubahwa, hanyuma abaturage nabo tukabagira inama, tukabashishikariza kujya bumva inama baba bagiriwe. Ndagira ngo icyo ngicyo cyumvikane, nta na rimwe tuzigera twihanganira umuyobozi ukubita umuturage ukamugirira nabi. Ntabwo ibyo ngibyo mu buyobozi bwacu bw'u Rwanda byemewe, ku buryo n'abagiye babigiramo uruhare bazajya bahanwa mu buryo bw'intangarugero. Icya nyuma ni ugushishikariza abaturage kuri gahunda baba bagize z'amahirwe zo gukingira, bakwiye kwitabira gukingira, kuko hari ababa bahawe gahunda ntibayubahirize, hari ndetse n'abandi nabo birirwa babuza abandi kwikingiza, kandi kwikingiza bifite akamaro ku baturage nk'uko byagaragajwe. Abantu bakingiwe bafite ubudahangarwa. Icya nyuma kandi no muri ibikorwa byo kwipimisha, hari utu turere twose uko ari 11 hagiye gukorwamo ibikorwa byo gupima nk'uko byavuzwe mu kanya na Minister of State, ariko no mu tundi turere tw'igihugu naho hazagenda hapimwa abantu kuri buri kagari, abantu bakabyitabira. Kandi noneho no mu buzima busanzwe hari igihe uhura n'umuntu afite ubushobozi bwo kuba yakwipimisha adategereje ko bamupima ku buntu, n'ushaka kumenya uko ahagaze n'umuryango we yabikora adategereje ko ari leta imugeraho ngo mubwire tujye kugupima. Nawe bakaba bajya babikora ku giti cyabo, kuko za clinique privé, amavuriro anyuranye, za centre de santé zahawe ibyo bikoresho kugira ngo bajye bapima abaturage bamenye uko bameze, bamenye uko bahagaze. Abafite ubushobozi babikora, abadafite ubushobozi nibo leta igeraho mu bukangurambaga tuba dukora. Ndagira rero musoze shimira abaturage, kandi nanone abanyamakuru umwe dushimira abaturage, ko abaturage muri rusange b'Abanyarwanda bagaragaje ubudasa mu kubahiriza izi gahunda. Iyo ubona ukuntu baba bari gutaha kubahiriza amasaha yo kuba bageze mu ngo zabo, iyo utambutse mu muhanda nijoro ugasanga abantu bose bageze mu ngo zabo. Abanyarwanda mu kuri bagaragaza ubudasa muri kano karere dutuyemo mu kubahiriza aya mabwiriza. Ariko noneho babandi bakeya bagifite wa muco byangeso zitari nziza, nabo ngabo tuba dushishikariza cyane. Murakoze. Aha niyo dusoreje ikiganiro n'abanyamakuru. Dukomeze twirinde coronavirus. Mugire umunsi mwiza. Urashaka iki kunyegera? Reba nana mubazo ufite ubusa.